ufite serivisi nziza tuzabegera mu dufashe natwe tujyemo ko buriya unamunyagara w'ifaranga niyo waba bakwiye nk'icumi umuntu wagabanyirijwe mwiriwe mwiriwe neza ni karibu amavuta ya jambo 90 oya ntabwo binyuranye ndashaka na kampani urishyiriwe mu 2022 ya byahoze bamukoreye agafayitire none se ikarita yagabanyirizwa kampani limited waba uyizi GBC ntabwo nizi iyo kampani kampani yitwa GBC ikorera headquarter yayo iri mu mujyi ariko icyo dukora ni uguhuza umukiriya ndetse n'ugurisha hanyuma icyo tugukorera nkawe uza guhaha hano ni ukukugabanyiriza tuvuge niba aya mavuta bakubwiye ko ari 900 iyo ufite ikarita yacu GBC bayaguhera ikarita iyo uyifite dore ni ikarita ikarita ni iyi ngiyi iyo uyifite baguhera aya mavuta y'900 baguhera 870 urumva ayo 300 niba wagenda kuguramo inyanya cyangwa isi ntabwo wabura icyo uyakoresha hanyuma niza zo iyo ubungu bazigurisha 13 ariko iyo waguze iyi karita yacu ya GBC nigabanyirizwa urabyumva nuko ni discount bakora hanyuma iyo uyifite ntabwo ugura ku giciro gisanzwe nk'icyo bahera abantu bari bo bose b'abakiriya abandi basanzwe ariko iyo ufite ikarita yacu baguhera ku 12500 urumva nayo 500 ntabwo wabura icyo uyakoresha sotomate ni basanze hano kuri iri duka mwaje kwakora iki nakoze nitwa Sebuhoro Emmanuel aba ndi umukozi wa kampani yitwa Banyirizwa Company Limited aba naje kureba umufatanyabikorwa wacu yitwa Mukamana Shop mukorana mute kuri ubu ngubu n'abacuruzi bacuruza ibicuruzwa nk'ibi ngibi urakoze cyane iduka ryitwa Mukamana Shop dukorana na kampani yitwa Gabanyirizwa tufitanye amasezerano iyo haje umuguzi ufite ikarita yacu abasha kumugabanyiriza ku giciro kiruta umuntu udafite ikarita mbega ni uko dukorana mu masezerano yacu bivuze ngo ubu abakiriya ba Mukamana ku biciro baguragaho bamenyereye baramutse bafite ikarita yanyu kuri ubu ngubu byaborohera cyane ku buryo n'ibyo biciro byagabanyuka cyane urakoze cyane abakiriya ba Mukamana bitwaje ikarita yacu yagabanyirizwa Company Limited niba amavuta y'900 baguraga bayagura 900 ariko bafite ikarita yacu babasha kuyagura 8700 urumva yuko baganyirijeho ibiceri 300 urumva yuko ibyo biceri 300 baba bifite akamaro yajya kubikoresha ibindi murakoze cyane ni iki muri gusaba rero abantu muri rusange turasaba abantu muri rusange kugana kampani yacu kuko igabanyiriza buri muguzi wese kamuza n'umucuruzi imugabanyiriza buri kintu cyose akeneye ku buryo amafaranga yari kukigura ku giciro cyo hejuru yayakoresha ibindi bintu murakoze cyane murakoze nyuma ufite serivisi nziza tuzabegera mu dufashe natwe tujyemo ko buriya unamunyagara w'ifaranga niyo waba bakwiye nk'icumi umuntu wagabanyirijwe